Uyu munsi tugiye kureba uburyo bwo gukemura ibibazo mu muryango. Ndagusaba wowe utarakora subscribe kuri iyi channel kuyikora kugira ngo ntuzajye ucikwa n'amavideo agiye atandukanye. Ndagushimira kandi wowe wamaze kubikora by'umwihariko. Reka turebe ubu buryo bwo gukemura ibibazo mu muryango. Icya mbere, muganire ku bibazo mufite. Teganya igihe gikwiye cyo kuganira ku bibazo mufite. Niba ugeze igihe cyo gutega amatwi, irinde guca mu ijambo uwo mwashakanye. Tegereza igihe cyawe cyo kuvuga kigere. Icya kabiri, tega amatwi kandi usobanukirwe. Komeza gutega amatwi nubwo ibivugwa byaba bitagushimishije. Gerageza kumva ubutumwa bukubiye mu magambo yakoresheje. Itegereze ibimenyetso by'umubiri by'uwo mwashakanye akora n'ijwi akoresha. Icya gatatu, mugire icyo mukora. Murebe intambwe buri wese yatera kugira ngo mukemure ibibazo mufite. Mujye munyuzamo musuzume aho mugeze mugikemura. Icya kane, mufatanye guhangana n'ibibazo. Ibaze uti: "Ni ikihe kibazo cyihutirwa nifuza kuganira n'uwo twashakanye? Nakora iki kugira ngo nsobanukirwe neza uko uwo twashakanye abona icyo kibazo?" Ndagushimira wowe tugeranye muri uyu mwanya cyangwa se kuri uyu munota, musaba gukora subscribe niba utarayikora. Kora like ndetse unambwire muri comment, kuko ibitekerezo byawe birakenewe kugira dukomeze twubake uyu muyoboro mugari witwa Data Emotional Master. Mwari kumwe na Dusengumuremyi Emmanuel. Videwo izakurikiraho nzababwira uburyo wakwigisha umwana wawe, ntizagucike. Murakoze.